Yake mambo vipi wakunzi wa mayati aho muri hose mumeze mute mumere mute ibyo muri gukora rekarizere kuko biri kugenda neza ndetse adventure yabitari kugenda bikunda mwese mbifurije kugira ishyanirwe mu byo mukora nguzuje aho urereye hose waburi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda waburi i Burundi abari United States abari Zambia aho uri hose kabisa nkwifurije imigisha kandi nkwifurije gukomeza kuryoherwa nino filime ya Mahati nava yuko kuri ubu ngubu niyo filime ya mbere abanyarwanda bari kwerekana yuko bari kwishimira ese wowe aho uherereye nimba koko uri umukunzi wa Mahati iyi filime uyifata nko ku mwanya wa kangahe muri filime zose zinyura kuma YouTube cyase zinyura kuma televiziyo y'umwihariko zinyarwanda so wowe iyi filime uyibona ihagaze ku mwanya wa kangahe kugira ngo hari abakunzi twari twarabwiye yuko kabisa ino filime muzamuyibona kuri TV10 ese bimeze gute murimo muragenda muyikurikira ndagira ngo muze kuba muduha ibitekerezo byanyu byinshi bigiye bitandukanye kabisa yes n'ubundi twigarukiye uyu munsi n'indi episode ni ikiganiro tuganiye show handi kabisa tugenda tureba hamwe ibyagiye biba ni kuri episode 347 gutyo 48 ngira ngo mwaje kuba mubona uko byagiye bigenda ngira ngo uyu munsi tugiye kuba tugenda turebera hamwe uko noneho twibaze se bigiye kuba bigenda gute ko twabonye uyu munsi byagenze gute ese byo watekerezaga kubona ku munsi w'ejo nibyo waje kuba ubona kabisa ndagira ngo uze kuba udusangiza ariko ngira ngo uko mubizi mu kiganiro cyacu tuganire sho hari zimwe muri topic kabisa tuba twaje kugira ngo turebere hamwe ndaza kuba nkubwira kuri Yannick waje kuba agaruka kabisa kuri job yiwe kabisa akajisho yagatemengeje ati iminsi ibiri ni byinshi yakomeje kugenda babwira ese uri kwibaza noneho araza kugaruka yahinduye iki byose turaza kujya tubigenda tubiganiraho ndaza kuba nkubwira ku rukundo rwa Eve ndetse na Nina ibyabo rwose biri mu marembera ndaza kuba nkubwira kuri Yannick kabisa waje kuba asubira kwerekana nyambo ese biraza kuba bigenda bite ese bimeze gute n'ubundi byose turaza kugenda tubiganiraho ndaza kuba nkubwira kuri Marki kabisa waje kuba yumva ijwi ry'umwana ese amaherezo naya ngira ngo ni naho hantu muheruka kabisa niho hantu ejo twagarukirije ese noneho uribaza bigiye kugenda gute ni byinshi kabisa n'ubundi turaza gukomeza kugenda tuganiraho ariko sinagenda n'ubundi naje kuza kukubwira ku rukundo rwa Nsabi waje kuba asohokanwa ese bimeze bite byose turaza kugenda tuba tubirebera hamwe ngira ngo ikiganiro cyacu tuganire sho hari kamwe mu duce mukunda muri benshi ndetse abantu benshi kabisa mukomeza kugenda muvuga ati kabisa gutya na gutya ibintu ngemba mbona refresh ndaza kuba nkutera tumwe mu tubazo kabisa nawe uze kuza kugenda usubiza ndaza kuba nkubaza ase muri ino filime nuwe mukinnyi w'imena wowe ubona ukavuga ati njyewe uyu mukinnyi niwe wa mbere unkorera muri ino filime ukavuga ati njyewe navuyemo buriya njyewe inshuro narebaga iyi filime zagenda zigabanuka gake gake wowe nuwuhe kabisa wemeramo ngira ngo hari benshi baraza guhuriza kuri umwe ariko se wowe nuwuhe wemera umwemera uherereye cyangwa se umwemerera iki ndaza kuba nkubwira ni se ubona Yannick najya kwerekana nyambo noneho amaherezo araza kuba yaye turaza no kubiganiramo haruguru ese wowe nimba umukunzi wa Mayati wowe urabona ino couple ya nyambo ndetse na Yannick amaherezo yayo ari ayahe ese urakeka Suzi araza kuba yemerera Yannick kuba yashakana nuno nyambo hari byinshi ngira ngo turaza no kugenda tuganiraho haruguru ndetse muraza kugenda mutanga ibitekerezo ariko ntago nagenda nakubajira akabazo kagira gati ese wowe urabona Mark araza kuba akorera ibikiperi namara kumenya ukuri ko yamubeshye ese wowe urifuza yuko Mark yaba amenye ukuri aka kanya ni byinshi ariko ndasa ndetse no kuza haruguru muri topic yacu ndaza kuba nkubaza nise ubona Yannick yenda byo turaza kuba tubiganira aho haruguru ariko n'ubundi reka mita nitangira n'ubundi na topic yacu y'umunsi tugenda tuganira ndetse mumbwire uko ino filime kabisa muri kugenda mukomeza muyibona
Ese mwe mubona ari iyihe filime yindi hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda kabisa muvuga ati iyi filime kabisa nanye mbabo ni nkorera kino filime ya My Heart. Yes, reka mbashimire rero abantu tujye kubana muri iki kiganiro ariko sina tangira ikiganiro ntababwiye ka shuwa diru kamwe nshaka kubatamo nagira ngo abantu bifuza kuba aba YouTubers abantu bifuza ama YouTube channel abantu bifuza kuba bakorera amafaranga by'umwero kuba baciye ku muyoboro wa YouTube hari benshi babifuza kugura ama YouTube hari benshi babifuza kumenya uko bayafungura hari benshi mwamwifuza kumenya se ni gute na bona ama views menshi ni gute na kubaka abafana ku rukuta rwanjye rwa YouTube nakubwira yuko nimero ziragufasha ni 0783633494 ni ukuri mutugane tubafashe ubundi twese ibintu bigende bimera fresh tukomeze tugende dutera imbere ngira ngo nubundi twigabike muri topic yacu y'umunsi ngira ngo naje kuba nkubwira kuri ya Nick wagaruse muri company kabisa ijisho yari kemengeje navuga ati mwabaginga mwe gute mbasigira ibintu byanjye mukabiterera inyuma yuko nundi agarusa agasanga igihombo gikomeye cyane yaje kubaterwa n'abakozi be muri kampani ariko abakozi be bakomeza kugenda bavuga ati nyamara ntago ari twebwe nyamara ni mama wawe ese urakeka noneho iminsi ibiri yaje kuba baha kuba babonye miliyoni 80 nibatazibona urakeka ari ikihe kindi kintu araza kuba bakorera ese urabona ari inde muntu ari buze kuba yabihora inde muntu ubona ari buze kubigenderamo ejo muze kuba mumbwira muri comment mumbwira ati yewe bayanike nakuramo uyu muntu cyase nakora ikingiki. Yes, ni byinshi ariko ntago nareka kutakubwira ku rukundo rwa Eve ndetse na Nina hari benshi mukunda iyi couple ya Eve ndetse na Nina ari nako nibariza abantu benshi kabisa bakunda ino filime naje kuba mbabwira nti muze kutubwira ese mukunda iyi filime muherereye he. Yes, ni urukundo rwa Eve ndetse na Nina navuga yuko umunyenga warwo utaryoshye cyane nk'uko twabibonaga mbere ese wowe umukunzi wa Mahati urebeye mu mboni ndagira ngo use nk'aho utubwira cyangwa udushushanyirize wubona byaratewe n'iki kuba umubano wa Nina ndetse na Eve waraje kubusubira hasi ngira ngo kabisa nk'umusesenguzi ngira ngo abantu mukurikira ikiganiro tuganesho ni abasesenguzi ba mbere mbona ndetse akenshi njya mbabona mwagiye mutera amakomenti kuri Kiramani Empire ndetse nkabona yuko ibitekerezo byanyu abantu benshi bagiye babyemera navuga ko umuntu wese ukurikira ikiganiro tuganesho amaze kubona yuko muri abahanga kabisa mugenda munasesengura ese waba ufite impano yo kuba wakina filime za nimero n'ubundi ushobora kuduhamagara ni 0783633494 dushobora kuba twaguza yenda n'abazikina cyangwa se tukareba ubundi buryo tubikoramo ushobora kutugana rwose kabisa ibintu bikagenda bicamo feshi ndagira ngo rero uze kumbwira ese wubona urukundo rwa Eve na Nina byaraje kuba bipfira he. Reka twimanukire kuri mu rugo kwa Natasha ibintu navuga yuko bimeze nabi n'abandi bababwira ngo uyu munsi bimeze neza ariko ntuzi ku munsi w'ejo uko bizaba bimeze ndagira ngo utubwire uyu muryango wo kwa Natasha ni iki kintu wakwigishije kabisa muri ino filime ndagira ngo utubwire inama wakuye kuba barakenye ni ikihe kintu byakwigishije rero kabisa uze kuza kuba ubitubwira ni urukundo ruryoshye ni urukundo benshi mwishimiye nimwe muri couple navuga yuko kabisa mwagiye mwishimira muri benshi cyane muri ino filime ni couple yande mbere yuko mvuga ino couple ngiye kuba mbabwiraho ese wowe ni iyihe couple kabisa igushimisha muri ino filime ya My Heart tukavuga ati yewe iyi couple rwose ndayemera imeze nk'iyange imeze nk'iya Jack na Rose ndagira ngo uze kuba ubitubwira kabisa utubwira ati ngira aka couple ni ukuri kw'Imana njyewe ndakemera ni couple ya Dr. Nsabi ndetse na Claudia abantu benshi bakomeje kugenda bishimira muri ino filime ese wowe ino couple amaherezo yayo ubona ari ayahe ngira ngo hari gahunda bafite yuko bagiye gutemberana ese urakeka bizabagendekera neza ngira ngo uze kuduha comment kabisa utubwire ese wowe ubaye Claudia ni iki wahindura kuri Nsabi
kugira ngo kabisa urukundo rwanyu rugende fresh. Ndasa kuba nkubwira kuri Yannick kabisa waje kuba yongera gutera mikote yambika neza umukobwa we Nyambo, aravuga ati Nyambo mwiza Nyambo yanjye, tugende mu rugo nongere nkwereka ababyeyi mite nanjye mfatira y'umwanzo. Ni benshi bakomeje kugenda bifuriza ko iyi couple yamera neza ndetse babana ndetse bakora n'ubukwe, ariko se ko Yannick yaje kubasezeranya uyu Nyambo ko agiye kumwerekana ndetse Nyambo agashaka kubyanga avuga ati nge sinshaka gusubirayo, ariko gusubirayo murabibona yuko araza gusubirayo. Ikintu twese turimo twibaza hano ni ikintu kigira gite, ese Suzana mama Yannick azo azemera yuko Nyambo yamubera umukazana nyuma y'ibyo yamukoreye byinshi amusebya yuko ntacyo yamumarira ndetse urakeka bizagenda gute? Noneho twishyire mu rundi ruhande twivugire duti nibiramuka byanze noneho urabona amaherezo ya Yannick azaba yahe? Yuko yahise avuga ati ngewe kuba nashakana n'uwo nkunze ntago ari amahitamo y'abandi bantu, ni amahitamo yanjye, ndetse ikibyeretseho nuko uriya si mama wanjye wagakwiye kuba mbuze ibi. Ese uratekereza biraza kuba bigenda gute? Reka nigire kuri ariko gatoyi no couple ntabwo twagenda tubivuzeho gutyo gusa, ndagira mutubwire ukuntu mukunda abantu mukundi no couple ya Nyambo na Yannick. Ese mwifuza ko babana ubuziraherezo? Ndagira muze kubitubwira kabisa muri comment abantu mwemere no couple ndetse nawe uherereye hose. Reka twigire kuri Mark ndetse na Peri. Yes, ni Mark na Peri. Navuga yuko byaje kuba bitungurana aho uyu Mark yaje kubeshywa yuko umwana nawe, ariko se hano naza kuza kubona uriya mwana uratekereza amaherezo ari ayahe? Ese Mark araza kuba akorera iki Peri namara kumenya ukuri? Reka mbashimira aho muri hose, reka nizere ko ibyo muri gukora biri kugenda bikunda bicamo neza cyane. Reka mbabwire ngo mukomeze muhahe muronke imigisha kuri mwese. Ciao ciao.